Namubona ni mu murenge wa Rusororo ni Gasabo, twagiye kureba inzu. Inzu mubona ni ibyumba bine, salo, sala manje, dushe na toilette, ikagira ikibanza Kigali hafi muri mu gihumbi kirengaho. Mubona hariho urutoki. Inzu ikaba igurishwa miliyoni 13 negociable. Umurenge wa Rusororo hano hafi ni Nyagasambu. Sitasiyo y'umuriro urahari n'amazi magufi, urabona ko ari kuri kaburimbo neza. Inzu ikaba igurishwa miliyoni 13. Ubundi busobanuro hamagara 0780513312. Ubusitani bwose ni ubwayo, umuntu harimo urutoki. Ni mu gikari cyayo, za anegisi hariyo, anegisi, igikoni, dushe na tuwarete. Nashyira mu kashi. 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 Nashy